Yesu ashimwe bene data, amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose, mu mpande enye z'isi. Imana ibiteho kandi ibagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye neza n'urukundo rwawe, dushimye ko abanye natwe ukaturinda, tukaba tugeze aya masaha duhumeka umwuka w'abazima, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Tugeze imbere y'ubwiza bwawe rero, duciye bugufi, tweze utuboneze rwose, tubabarire ibyaha n'ibicumuro, dukure umugayo wose watugaragayeho mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira uzubane natwe muri uyu mwanya wo kumva ijambo ryawe, unyemerere nkubere mikoro wivugire kandi utwemerere uyu mwanya w'umumaro ntube impfabusa. Buri wese uri buryumve rigire aho rimukura n'aho rimugeza. Icyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze mu izina rya Yesu Kristo. Dutumiye Imana, Umwana n'Umwuka Wera ngo bibane natwe, ibyo tusenze twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye gukomeza dusoma ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi ibice 20, umurongo wa 2 kugeza ku murongo wa 9. Reka nsome mu izina rya Yesu. Uwiteka akumvire ku munsi w'amakuba no ku y'ibyago, izina ry'Imana Yakobo rigushyire hejuru, ikoherereze gutabarwa kuva ahera h'urusengero, iguhe imbaraga ziva i Siyoni, yibuke amaturo yawe yose, yemere igitambo cyawe cyokeje, iguhe icyo umutima wawe ushaka, isohoze inama zawe zose. Tuzaririmbishwa impundu n'agakiza kawe, kandi kubw'izina ry'Imana yacu tuzerekana amabendera yacu. Uwiteka asohoze ibyo usaba byose. None menye yuko Uwiteka akiza uwo yasize, azamusubiza ari mu ijuru rye ryera, azamushubirisha imbaraga zikiza z'ukuboko kwe kw'iburyo. Bamwe biringira amagare, abandi biringira amafarashi, ariko twebweho tuvuga izina ry'Uwiteka Imana yacu. Barunamye baragwa, ariko twebweho turahagurutse turema. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bene data, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Uwiteka akumvire ku munsi w'amakuba no ku ibyago, izina ry'Imana Yakobo rigushyire hejuru. Imana ishimwe. Bene data munkurikiye, ndagira ngo mbabwire ngo Uwiteka abumvire ku munsi mumukeneye, ku munsi w'amakuba ndetse no ku munsi w'ibyago. Kandi ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye ngo Imana niyo buhungiro bwacu, ni imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Nimuhumure rero, Uwiteka tuba bugufi, Uwiteka abana natwe, Uwiteka azi ibyo dukeneye. Icyo dusabwa ni ugukiranuka, icyo dusabwa ni ugushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose azabigenza neza. Imana ya Isirayeli rero ibahe icyo muri kuyisaba, Imana ya Isirayeli biyereke kandi bumvire ko muri gusenga, yumve gusenga kwanyu, ko muri kuyisaba yumve gusaba kwanyu. Buri wese mu byo ari kunyuramo Imana imwumvire, Imana yumve gutaka kwe, Imana yumve gusenga kwe, Imana itugirire neza, Imana itwiteho. Bene data, Imana twizeye, Imana twiringiye irakomeye kandi irashoboye, nta kijya kinanira. Ibumvire rwose icyo muri kwisaba ikibahe, kandi mu buryo muri gucamo ibatabare kuko irabishoboye. Kandi ikohereze gutabarwa kuva ahera h'urusengero, iguhe imbaraga ziva i Siyoni. Imana ishimwe. Imana ikoherereze gutabarwa kuva ahera h'urusengero, Imana iboherereze gutabarwa kuva mu ijuru. Imana ishimwe. Imana iboherereze gutabarwa, kuko bene data ndagira ngo mbabwire ngo Imana itabatabaye ntawabatabara, Imana itabavugiye ntawabavugira, Imana itagize icyo ikora mu ruhande rwanyu ntawagikora. Imana ishimwe cyane. Imana rero niboherereza ubutabazi bwihuse kuri icyo kibazo mufite, Imana niboherereza ubutabazi bwihuse kuri icyo kigeragezo muri gucamo, kuko niyo mutabazi dufite. Imana ihabwe icyubahiro, kandi Imana ikumera imbaraga ziva i Siyoni. Imana ishimwe. Imana ibampera imbaraga bene data. Data, kuko twebwe ntabwo twashobora. Ibyo duhura nabyo birakomeye. Tudafite Umwami Yesu, Satani yadushobora. Imana nibampera imbaraga. Imana ishimwe. Imana nibampera imbaraga rwose zo gukomera ku munsi mubi. Imana nibampera imbaraga zo gukomera mu bigeragezo. Imana ihabwe icyubahiro, ngo yibuke amaturo yawe yose, yemere igitambo cyawe cyokeje. Imana ishimwe. Bene Data, Imana niyibuke amaturo, Imana niyibuke imirimo, Imana niyibuke imyitwarire, Imana niyibuke gukiranuka kwanyu. Imana ihabwe icyubahiro. Ngo Hezekiya ngo ageze ku munota wa nyuma, ngo bamaze kumutangariza ko agiye gupfa, ngo arangije ngo ahindukirire ivure, ngo yibutse Imana imirimo, ngo ubundi Imana imwongerere iminsi yo kubaho. Imana niyibuke imirimo mu ruhande rwanyu. Imana niyibuke ibyo mwakoze. Imana niyibuke uko mwitanze, ubundi bohereza ubutabazi bwihuse. Imana ishimwe cyane. Ngo icyo umutima wawe ushaka, isohoze inama zawe zose. Imana nibampera icyo imitima yanyu ishaka. Buri wese mu rwe ruhande hari icyo yifuza ku Mana, ariko ndabasengera, mbasabira Imana kugira ngo ibahe icyo umutima wanyu ushaka. Buri wese nimuhe icyo umutima we ushaka, kandi isohoze inama zanyu. Imana ibashyigikire mu byo muri gupanga, Imana ibashyigikire mu byo muri gutekereza byiza, Imana ibashyigikire muri bizinesi muri gukora, Imana ibashyigikire mu kazi mukora, Imana ibashyigikire mu byiza byose muri gupanga, ibane namwe, kandi buri wese mumpera icyo umutima we ushaka. Imana ihabwe icyubahiro. Ngo tuzaririmbishwa impundu n'agakiza kawe, kandi ku bw'izina ry'Imana yacu tuzerekana amabendera yacu. Uwiteka asohoza ibyo usaba byose. Imana ishimwe. Bene Data, Uwiteka baremera amashimwe, natwe tuzaririmbe ineza ye n'ishimwe rye. Imana ihabwe icyubahiro, kandi Uwiteka asohoze ibyo usaba byose. Mwene Data, Uwiteka nasohoze gusenga kwawe, kandi niwizere ubona ubwiza bw'Imana. Icyo usabwa ni ukwizera, kuko ibintu byose Imana irabishoboye. Yitwa Ishobora Byose, ni umukozi w'umuhanga, ni igitangaza. Yivuze biraba, yateka bigakomera. Ni ikumera ibyo uri kuyisaba, kandi nisohoza ibyo uyisaba byose. Imana ishimwe cyane. Ngo none menye yuko Uwiteka akiza uwo yasize, azamusubirisha ari mu ijuru rye ryera, azamusubiza ari mu ijuru rye ryera, azamushubirisha imbaraga zikiza z'ukuboko kw'iburyo. Nimuhumure, Imana yacu irashoboye, ntabwo igitererana abayo, izabigenza neza, kandi abarwayi izabakiza, abafite ibibazo bitandukanye izabarengera, abari mu ntambara izazibakuramo, kuko byose irabishoboye, kandi izabikoresha imbaraga zikiza z'ukuboko kw'iburyo. Imana ihabwe icyubahiro. Nimuyiringire rero, muyifate nk'inyembaraga, kuko igiye kugira icyo ikora mu ruhande rwanyu. Nimuyiringire kubera ko iracyashoboye. Ya Mana yakoraga kera na n'ubu iracyakora, ntihinduka. Yitwa Ndiho, yitwa Ishobora Byose, ni Umugenga wa byose, nta kinanira. Imana ishimwe. Nimuyiringire rero, izabigenza neza. Ngo bamwe biringira amagare, abandi biringira amafarashi, ngo ariko twebweho tuvuga izina ry'Uwiteka Imana yacu. Imana ishimwe. Bene Data, ngo bamwe biringira amagare, ngo abandi biringira amafarashi, ariko ndagira ngo mbabwire ngo ibyo byose ni umusenyi. Bamwe biringira ibifatika, abandi biringira ubutunzi, abandi biringira amafaranga, abandi biringira icyubahiro, abandi biringira abanyacyubahiro, abandi biringira ibyo batunze, ariko ndagira ngo mbabwire ngo ibyo byose ni umusenyi. Ibyo byose bizarangira. Bene Data, ibyo byose bizarangira, ibyo bifatika bizarangira. Twaje mu isi ntacyo tuzanye, tuzayivamo ntacyo tujyanye. Imana ishimwe cyane. Nimureke twiringire Imana yacu, kuko niyo ishobora byose. Kubera ko ngo bamwe biringira amagare, abandi biringira amafarashi, ngo ariko twebwe tuvuga izina ry'Uwiteka Imana yacu. Oh haleluya, Imana ishimwe. Bene Data, twebwe. Twebwe nimureke dukomeze twiringire Imana, nimureke twikomeze tuvuge izina ry'Uwiteka Imana yacu, kuko ni Imana ishoboye, ni Imana ikomeye, ni umukozi w'umuhanga, ni uwera, ni intwari ku rugamba, ni umwami w'abami. Oh haleluya! Niwe utegeka isi n'ijuru ndetse n'ikuzimu. Imana ishimwe, Imana twikomeje irakomeye. Nimureke twe gutumbira ibifatika, mureke twe kwiringira amagare, mureke twe kwiringira icyubahiro, mureke twe kwiringira ibifatika, mureke twe kwiringira amafarashi, kuko ibyo byose ni umusenyi. Nimureke twiringire Imana yacu yaremye ijuru n'isi. Bene data, nagira ngo mbatangarize ko gutabarwa kwacu kuva ku Iteka waremye ijuru n'isi, gukira kwacu kuva ku Iteka waremye ijuru n'isi. Uwiteka atakurengeye ntawakurengera, Uwiteka atagutabaye ntawagutabara, Uwiteka atagukijije ntawagukiza. Imana ishimwe. Nimureke twiringire Imana, nimureke twiringire Uwiteka, kuko arashoboye, kuko ni umukozi w'umuhanga. Imana ishimwe, ni igitangaza. Nimureke tumwiringire, ntabwo tuzakorwa n'isoni. Ntawamwiringiye uzakorwa n'isoni, ntawamukurikiye uzakorwa n'isoni, ntawamwikomeje uzakorwa n'isoni. Nimureke tumutumbire wenyine, kuko niwe gisubizo, kuko ibyo byose bifatika bizashira, ni umusenyi, kubera ko tuzabisiga, ni igihe gito tukabisiga, ntacyo tuzajyana. Bene data, nimureke twiringire Imana. Ibintu n'amafaranga, ubutunzi n'amafaranga byo kudutandukanya n'Imana, kuko ibyo byose ni umusenyi. Nimureke rero dukomeze tuvuge izina ry'Uwiteka Imana yacu, kuko iri zina rirakiza, iri zina rirabohora, iri zina turibonera mu bugingo, iri zina turibonera mu ihumure, iri zina, oh haleluya, iri zina rirarema, iri zina rirakora. Imana ishimwe. Nimureke dukomeze tuvuge izina ry'Uwiteka Imana yacu, kuko iri zina rihindura amateka, iri zina rihindura ubuzima, iri zina, oh haleluya, turiboneramo ubugingo, tuboneramo kuruhuka, turiboneramo kugubwa neza, turiboneramo ibyishimo, turiboneramo amahoro, turiboneramo umunezero utasanga ahandi hantu. Nimureke dukomeze tuvuge izina ry'Uwiteka, kubera ko tuzariboneramo byose. Kandi bene data, wicisha bugufa kubaha Uwiteka, ingororano ye ni ubukire, icyubahiro n'ubugingo. Iri zina turiboneramo ubukire, iri zina turiboneramo icyubahiro, iri zina turiboneramo uburinzi, kandi ikiruta byose, iri zina turiboneramo ubugingo, tukagubwa neza none n'igihe kizaza. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Nimureke dukomeze turyikomezeho, nimureke dukomeze turyishingikirizeho, nimureke dukomeze turyizere. Ntabwo tuzakorwa n'isoni, ntabwo tuzakorwa n'isoni, ndabarahiye, kuko ni Imana itegeka isi n'ijuru. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwe icyubahiro. Mwene data utari waza ku Mana, ndagira ngo ubwire ngo uri mu gihombo. Ngwino, kuko iri zina rihindura ubuzima, iri zina ritanga amahoro utakura ahandi hantu, iri zina ritanga ibyishimo utabonera ahandi hantu. Ngwino mu Mana, ngwino mu Mana, ngwino mu Mana, va muri iyo nzira mbi, ngwino mu Mana, kuko igihembo cy'ibyaha ni urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho. Niyo mpamvu mbinginga ngo mureke dutumbire Imana yonyine, niyo gisubizo kugira ngo tuzabone ubugingo buhoraho, kuko muri iyi si turi abashyitsi. Bene data, ibyo tubona bifatika tuzabisiga, iwacu ni mu ijuru. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo muze mu Mana, kugira ngo tuzabone iherezo ryiza. Imana ishimwe cyane, kandi bane bampera umugisha ngo bamwe ngo barunamye ngo baragwa, ngo ariko twebweho turahagurutse turema. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Uwo bamwe barunamye baragwa, ngo barunamye baragwa, ngo ariko twebweho, oh haleluya, Imana ishimwe, ngo turahagurutse turema. Imana ihabwa icyubahiro. Bene data, dushimye Imana ko. Duhagurutse tukema kubera ko dufite Imana, kubera ko dufite Umwami w'abami, kubera ko dufite Ishobora byose, mukozi w'umuhanga ubana natwe ibihe byose, bana natwe mu makuba no mu byago, utajya udusiga. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Nimureke dukomeze twiringire Imana yonyine, nimureke dukomeze tuyizere, nimureke dukomeze tuyubahe kandi dukore ibyo gukiranuka, kuko icyo Imana idushakaho ni uko dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose biri mu biganza byayo. Mwene data, ashaka Imana no gukiranuka, ibindi byose irabikora. Ku ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Uwiteka asohoze ibyo usaba byose, ngo kandi Uwiteka aguhe icyo umutima wawe ushaka. Humura, nukiranuka ukagendera mu nzira itunganye, ukaba umunyakuri, ukirinda ikibi n'igisa nacyo, nta kabuza Imana izaguha icyo umutima wawe ushaka. Imana ihabwe icyubahiro, Imana ibamere umugisha, Mwuka we arakomeza abaganirize. Ndabwira n'umuntu utari wakira Yesu Kristo nk'Umwami n'Umukiza kugira ngo amwakire. Igihe ni iki, ejo ntuhazi, niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo umwakire. Ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye ngo ufite uyu mwana ni ufite ubugingo, ngo ariko udafite uyu mwana w'Imana ngo nta bugingo afite. Mwene data, ndagira nkubwire ngo nta handi tubonera ubugingo uretse muri Yesu Kristo. Niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa data atamujyanye. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo umwakire nonaha, kubera ko ejo ntuhazi. Ndakwinginga, ntabwo uzicuza kumukurikira, ntabwo uzicuza kugendana nawe, ahubwo uzasanga warahisemo neza. Imana ibamere umugisha. Reka dushime Imana kubwira ijambo. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, tugushimiye kuri uwera, uri Imana itwita, uri Imana ibana natwe. Oh haleluya! Ijambo ryawe ni ryiza, ijambo ryawe ni ubuzima, ijambo ryawe ni inkomezi, ijambo ryawe ni umuyobozi. Turagushimye kubw'ijambo ryawe. Ijambo ryawe riratubwiye ngo bamwe biringira amagare, abandi biringira amafarashi, ngo ariko twebwe tuvuga izina ry'Uwiteka Imana yacu. Oh haleluya! Twamaze gusobanukirwa ko iri zina rikiza, iri zina rirabohora, iri zina riraruhura, iri zina ritanga amahoro, iri zina rirema ubuzima. Oh haleluya! Icyubahiro ni icyawe Mwami. Iri zina turiboneramo ubugingo, ntabwo tuzakuvaho, kuko ntabwo twakuvaho Data, kuko niwe ufite amagambo y'ubugingo. Urakoze Mwami, ngo bana n'abankurikiye ubiteho, bagirire neza neza, bibaganze kandi itegeke, bahe kukwiringira no kukwizera, kubera ko urashoboye, uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Bahe gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, kuko ibindi byose urabifite, nabyo uzabiduha. Mana igira neza, Mana ikomeye, ngo ukomeze ubane nabo, barwayi bakize, bafite intimba n'agahinda ubahe amahoro mu mutima, mu izina rya Yesu. Komeza wagure umurimo wawe, ugabanye abarimbuka, wongere abakizwa, mu izina rya Yesu Kristo. Batarakumenya bahe kukumenya neza, yaganze itegeke kuri bo. Urakoze kumvishe gusenga, icyubahiro ni icyawe ubu n'iteka ryose, amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ibampera umugisha, ariko ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo. Naho ubutaha, bye.